Muraho neza mugiye kandi kubasuhuza amazina yanjye nitwa Shalom. Nkunda Imana ndakijijwe munda n'abantu ndabacuranze. So uyu munsi nabahitiyemo indirimbo yitwa ngo iyo bimenya Simba Ntareze ya Gentil. Mwese muramuzi kandi n'indirimbo nziza cyane. Nifuje ko tugira icyo twiga muri iyo ndirimbo. Ndayibereka part 1, part 2, part 3 uko yagiye ayibuildinga nanjye ndayibereka. Ni indirimbo nziza kandi nuyikurikirana iragusigira amasomo. Ni iki gituma twigana indirimbo z'abandi? Ni ukugira ngo nawe umenye za tace bagiye bakoresha, umenye za code kandi unimenyereze no gucuranga muri kizose zose. Izi ngizi iyi ni project natangiye kugira ngo mbereke ama indirimbo zisa nkaho zidafite amakode aremereye, ariko ushobora nawe gucuranga ukabireba, ukareba intoki zanyu, ukareba ibyo uri gukora, nawe ukagerageza kwigana. So nibyo ngiye kubereka. So ndanyabibutse nashimira n'abantu bose bamaze kwa subscribe. Niba utarayikora ukanda aho hasi ukanda k'umutuku, amasomo meza menshi atazagucika kandi tuzakomeza gutera imbere hamwe twese. Reka dutangire n'abatwariye umwanya tugiye muri iyo ndirimbo. Ok rero ngiye gutangira nyibereke kuri piano. Murabisobanukirwa neza, reka ntangire mbabwire ki irimo. Iri muri ki ya A. So mugerageze mwige amaki yose kugira ngo mutazamenyera ki imwe gusa, bikazabagora kugaruka kwiga izindi code. So niyo mpamvu ngenda mbyerekana kandi ndagenda mbyerekana neza, birimo biragaragara ku muntu ushaka kubibona neza arabibona. So iri muri A. Indirimbo iraza gukina. Ok reka mbibutse 1 2 3 4 5 6 7 1. Akenshi nta introduction iratangira ngo ngiye kuyinyuramo gatoya, hanyuma nimara ndayikina yose muze kureba amakode yayo neza. Introduction iratangira ngo ni kuri 1. Yari kuba 4 ariko yakubisemo na izi nguko introduction igenda akahita atangira iyo mbimenya Simba Ntareze. Akenshi akangaka kagenda kazamo passing code, ni ukuba mu passing code kujyana kuri 4. Iyi ni gatatu, iyi ni kane. So Simba Ntareze. Ini sharp. Yubimenya Simba Ntareze. Umva twari dufite 4. Yubimenya Simba 5 sharp 6 cyangwa se cyane nuko nguko. So fasha menye komora ndimbe neza 4 5 1. Iyi yari kuba 6 isanzwe ariko yakubisemo sawa. So cyane cyane ni isasi, ni ingiye biza gukora
umukiriya ashaka sorekanye icurambye irimo mwitegereze neza aho utari kumva neza wayistopa ukareba hanyuma ugakomeza rekanye itangire yose parti ya nyuma na nyuma iraza gukina ngo umura ni 6 6 nakangaka 6 4 Asubira garuke kandi kuri iyo mbimenya simana akenshi nta manote akora muri ndimi ikanye icurange murabyibonera mwenyine ndabikora neza nitonze kugira ngo buri wese abirebe aya reka dutangire
Okay. Indirimbo nukunguka imeze so. Bari gukora kuri site iyo mbimenya ko imana narize so indirimbo niyo muyede muyige kandi uyimare umwanya mutoya donc urebe amakode urebe ibyo nagenerekana nubireba neza uragenda ukura misomo so God bless you niba utarakanda subscribe rero wewe warebaga kanda aho hasi kugira ngo uzabone n'izindi kandi make sure ko usharinga n'abandi bamenye ibyo uri kumenya nawe. Murakoze cyane. God bless you.